mwiriwe neza abakurikiye umuyoboro wa Yohani kuri YouTube. Uyu munsi twabitemo gusubiza ikibazo kimwe umukunzi wacu yatubajije, impamvu ki abagore bari mu gihembwe cya mbere bakunda rimwe na rimwe kuba bava amaraso mu myanya ndangagitsina. Ubundi kuva amaraso mu myanya ndangagitsina mu gihembwe cya mbere bishobora guterwa n'ibintu bitanu bitandukanye by'ingenzi cyane, harimo bimwe bifite ingaruka mbi cyane yaba ku mugore no ku mwana, hakabamo na bimwe bidafite icyo bitwaye. Ariko byose iyo byakubayeho ubundi icyubahiro utari no kujya kwa muganga kugira ngo bamenye ese ubundi bwo kuva amaraso mu myanya ndangagitsina uri mu gihembwe cya mbere utwite biri guterwa n'iki. Rero duhereye ku murongo ku bintu bitanu navuze bikunda gutera kuba umugore yava amaraso ari mu gihembwe cya mbere atwite. Icya mbere gikunze kugaragara ni icyo kuba inda yavamo cyangwa se ibyo twita abortion. Ibi ngibi bikunze kubaho ku bagore cyane cyane aho usanga bavuye amaraso ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita, usanga 20% hafi yabo ngabo ikibazo bafite kibera ko inda zabo ziri kuvamo se cyangwa se zavuye. Rero ibi ngibi bibaho ariko nyine bimenya nyine iyo ugeze kwa muganga. Ikindi kintu cya kabiri gikunda kubaho gituma umugore ashobora kuba yava amaraso ari mu gihembwe cya mbere atwite, harimo kuba inda itaravamo ariko iri gushaka kuvamo, aribyo bita threatened abortion. Ibi ngibi birangwa no kuba ugiye kwa muganga basanga nubwo wari kuva amaraso ya nda yawe iba itakivuyemo umwana wakiri muri nyababyeyi. Ibi nabyo bikunda kuba byatera umugore kuba yava amaraso ari mu gihembwe cya mbere atwite. Ikindi kintu cya gatatu gikunda gutera kuba umugore yava amaraso ari mu gihembwe cya mbere atwite ni uko yatwitira ahandi hantu hatari mu nyababyeyi. Nagira ngo niba utarebye ikiganiro cyacu twavuze bimwe ikintu cya mbere cyica abagore bari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita ari cyo cyo kuba watwita ahandi hatari muri nyababyeyi cyangwa se ectopic pregnancy, wareba hasi mu biganiro twakoze ukaba wakireba. Iyi ngiki nacyo kiri mu bintu bibaho gake cyane ku rugero rwa 20% mu bagore bari kuva amaraso mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Ariko buri gihe iyo umugore afite ikibazo cyo kuva amaraso cya mbere gutwita n'impamvu agomba kujya kwa muganga no kugira ngo barebe ko mu by'ukuri ikintu kiri kubitera cyari iki ngiki. Kuko umugore watwite ahandi hantu hatari muri nyababyeyi nko mu miyoboro ya ntanga, ibyago byo kuba yapfa adakurikiranywe biba biri hejuru cyane, kuko hahantu haba ari hatoya iyo hagize ibyago hagacika hashaka kuvira mu imbere umugore agapfa. Rero kuba umugore yatwitira ahandi hantu bikaza kurangira ari kuva amaraso no kuribwa mu nda ni ikintu cy'ingenzi cyane umugore wese uje mu gihembwe cya mbere kwa muganga ari kuva tugomba kubanza kureba ko adafite, kuko icyo ni cyo cyica kurusha ibindi bintu byose. Ikindi kintu gikunda cya kane gikunda kuba cyatera abagore kuba bava mu gihembwe cya mbere batwite harimo kuba ufite uburwayi kuri nyababyeyi ku gitsina cyangwa se muri nyababyeyi. Aha ngaha nk'urugero tuvuge nk'umuntu ufite ibyo twita inda y'urubura muri nyababyeyi, ni igihe umuntu yatwise inda akenshi bitarimo umwana yaribyo twita inda y'urubura. Ibi ngibi nabyo bishobora gutuma umugore ava ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Ibi ngibi nabyo ni ibintu bishobora kuba byanavamo na kanseri, nabyo bikaba biri mu mpamvu nyine umugore wese uvuye mu gihembwe cya mbere agomba kujya kwa muganga akarebamo. Itsinda harimo kuba ufite utubyimba twaje ku nkondo y'umura nk'utwo twita polype, harimo kuba ufite n'izindi ndwara ziza myanya ndangagitsina y'umugore cyangwa se fashe. Ikindi kintu kibaho gake cyane gikunda kuba cyatera umugore mu gihembwe cya mbere cyo gutwita kuba yava, harimo kuba inda nk'inkiki ntoya igeje kujya muri nyababyeyi kuva mu muyoboro ndangagitsina kujya ku byo twita implantation, cyane cyane hagati y'iminsi 10 na 14 intangangabo ihuye n'intangangore byarahuye. Ahangaha ni usanga none umugore ashobora kugira utuntu two kuva ariko ibingibi bibaho gake cyane. Rero ibi ni byo bintu bitanu by'ingenzi cyane bikunda gutera umugore kuba yava amaraso ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita, bikaba ariyo mpamvu buri mugore wese ubonye ko ari kuva amaraso ikintu cya mbere utitaye uko angana yaba ari makeya ukwiye kujya kwa muganga kugira ngo barebe ko udafite cya kibazo cyica abagore benshi cyane cyo nababyeyi cyo gutwitira ahandi hantu hatari mu nyababyeyi cyangwa se ectopic pregnancy.
mwakoze rero gukurikirana umuyoboro wa UN kuri YouTube nk'uko bisanzwe. Mwarimu uri kumwe na Ufitine Majestide, mbaracyakomeza gukurikirana ibindi biganiro tujya dukora, mukaba mwari hari ibindi biganiro twakoze hashize.